Ikaze rero wowe ukurikiye YouTube channel yacu kuri uyu munsi. Mumaze iminsi munyandikira mukamuha ubutumwa butandukanye bw'ikintu twazagarukaho mwanabikunda cyane. Muri aka gace kacu rero kagaruka ku bijyanye n'uruhu rwacu n'ubwiza. Uyu munsi niyemeje kubabwira ibanga ryo kugira ngo umuntu agire uruhu rwiza bidasabye ko ujya kurebera ibintu byinshi ku ruhande. Buriya rero impu zacu zangizwa hanini n'ibintu turushyiraho. Uruhu rwacu rujyaho byinshi bitandukanye, ibyo tugenda duhura nabyo mu ruhande rutandukanye, inzira zose tugiye ducamo, harimo ivumbi, ushaka kugenda ugakora n'umuntu akagukora, ushaka kwikora wowe ubwawe, ushaka kwisiga amavuta n'ibindi bitandukanye bigatuma uruhu rwawe rwangirika. Ushaka kureba mugenzi wawe akavuga ati ariko uriya muntu akoresha irihe banga kugira ngo agire uruhu rwiza cyane ruruta urw'abandi. Mu by'ukuri ntago ari uko yisiga amavuta adasanzwe cyangwa afite isabune akaraba itandukanye niyo wowe ukoresha, ahubwo nuko yita ku ruhu rwe ndetse azi n'uruhu rwe. Ni nayo mpamvu uyu munsi ngiye kukubwira ubwoko bugera muri butatu bw'impu zacu n'uburyo ugomba kumenya guhitamo foundation ndetse n'amavuta bijyanye n'ikindi icyo ari cyo cyose wasigaho. Ushobora no gusanga atari ngombwa ko hari ibyo wongeramo. Ubwo rero nawe wajyaga wibaza ngo uruhu rwanjye ni uruhe? Uyu munsi video ya none iraza kugufasha kubisobanukirwa. Ntatinze rero reka tujye tunatangirana nkubwire rero ibyo wakagombye kumenya. Ubundi impu ziramuka atatu. Hari uruhu rwumye cyane, kwa kundi ubona umuntu ukavuga ati ariko uriya muntu kuki ahorana umwera, kuki buri gihe uhora umwitegereza ukabona ni ibindi bindi. Hakaba rero n'ubwoko bwa kabiri bw'uruhu bw'abantu bagira uruhu rwiza ubona rutayaga rutanumye, ukamureba ukabona yaba yisize atisize byose ni kimwe kandi uruhu rwe ruhora rusa neza. Mwene nk'abo bantu n'ikizakubwira impu zabo usanga kenshi zirimo utuntu dutobaguye tw'imbere, ubona nyine ukabona umuntu ameze nk'umuntu wakarabye ufite isuku nyinshi. Hari ubwoko bwa gatatu rero bw'uruhu, uruhu ruyaga cyangwa se rw'amavuta. Urareba umuntu ukabona ahora yaga buri gihe, cyane cyane abantu bafite uruhu ruyaga usanga bayaga ahangaha ku zuru ndetse no ku kananwa, niho hanini ukunze kubona amavuta, niho bikugaragariza abo bantu. Mwene nk'abo bantu kandi bakunda kugira utuntu tumeze nk'uduheri tuvamo utuntu tw'umuhondo, iyo umwitegereje no ku ruhu rwe uhita ubibona ko harimo utuntu nyine tw'utuvuta twinshi. Ibyo byose rero abo bantu ko bafite impu eshatu zitandukanye, ni nako bagira amavuta atandukanye, ni nako bagira ibintu bisigwa ku ruhu bitandukanye. Ariko ntitwirengagiza ko hari abandi bantu bagiye barimo hagati, ugasanga umuntu afite uruhu rimwe na rimwe ukabona rurayaga, ubundi ukabona rwumagaye. Mwene nk'uwo muntu aba avanze cyangwa se ni uwo bita mixed. Hari igihe ubona afite uruhu rwiza gusa, ikindi gihe ukabona rwumye cyane, cyangwa ikindi gihe ukabona gusa nk'ururimo amavuta menshi. Ibyo byose rero bigenda biterwa na klima n'ubushyuhe cyangwa se n'ubukonje ndetse n'ahantu umuntu ari, kuko hari ahantu ushobora kujya uruhu rwawe rugahinduka rukaba rwiza, ahandi wahajya ukabura uruhu ruranze. Bigaterwa nanone bya bindi ushyizeho birimo n'amazi ukaraba. Hari ahantu ushobora kujya amazi wajya uyakaraba uruhu rwawe rukaba rwiza, ahandi wahasubira ukabura uruhu rubaye rubi. Ibyo byose rero nibyo dukomeza tugenderaho. Kugira ngo rero ibyo byose umuntu abyirinde agire uruhu rwiza bisaba ibintu byinshi cyane bitandukanye. Reka twifatire urugero rworoshye rw'amavuta. Buriya amavuta ari ubwoko butandukanye, niko tujya tubona amavuta yo bita y'amazi aya ngaya asukika, hakaba yandi y'igikotoro, hakaba n'ayandi ya creme. Ayo mavuta uko ari atatu niyo agendana n'izo mpu eshatu. Umuntu ufite uruhu rwumye yisiga amavuta y'igikotoro aya ngaya, aya bakunze kwita ngo ni vaseline, aya ngaya nyine y'igikotoro. Akenshi abahungu nibo bakunze kuyisiga kandi batazi ko burya agendana n'uruhu rwumagaye, rwa rundi ubona umuntu ukabona ameze nk'uhorana umwera. Kandi nanone umuntu akayisiga mu gihe cy'ubukonje, kuko mu gihe cy'ubushyuhe ntabwo ari amavuta aba ari appropriate, kuko uzareba iyo ugisize uhita uyaga ukabira n'icyuya. Hanyuma ariya mavuta ya creme yandi ubona ari mu gicupa kigufi ariko ubona adasukika, ariko nanone atari aya vaseline cyangwa se aya y'igikotoro. Amavuta ya creme yagenewe abantu bafite uruhu rwiza, rwa rundi ruri hagati rutumye kandi rutayaga. Hakaba nanone ubwoko bw'andi mavuta, aya ngaya ni amavuta asukika. Amavuta asukika rero yagenewe abantu bafite uruhu ruyaga, rwa rundi rw'amavuta. Niyo mpamvu umuntu yayisize afite uruhu rwumagaye ayisiga ukabona ntamufata. Mu gihe rero ufite uruhu rw'amavuta ugomba kwisiga amavuta y'amazi. So ubwo rero ahangaha icyo ugomba kumenya nanone, hari igihe ufite uruhu rw'amavuta mu maso, ikindi gice cyose ufite uruhu rwumagaye. Icyo gihe icyo ukora mu maso wisiga amavuta yagenewe uruhu rwawe rw'amavuta, hanyuma ahandi ukisiga amavuta yagenewe uruhu rwumagaye. Ibyo byose ukamenya uburyo ugenda bitandukanye. Ni nako bigenda bitandukana ku ma foundation ndetse n'amafondote, kuko buriya foundation zagenewe abantu bafite uruhu rwumagaye. Niba ufite uruhu rw'amavuta ntabwo ugomba kwisiga foundation. Ni nayo mpamvu iyo urisize buri gihe uhita ukura n'ikibazo cy'uko urayisiga ukabona urarushaho kuyaga. Ahubwo zino fondote zisanzwe izingizi zikomeye zagenewe abantu bafite uruhu rw'amavuta, asigaho nyuma bikata bihura bikagendana, ntongere kugira ikibazo cyo kuyaga cyangwa kubira icyuya cya buri kanya. Ibyo byose rero ukabigenderaho kugira ngo umenye ngo uruhu rwawe ni uruhe. Ibyo byose nubishyira ku murongo nta kibazo uzongera kugira kigendanye n'amavuta cyangwa se n'ibintu wisiga. Ikindi
hari igihe ibiheri bizanwa n'ayo mavuta wisize ashobora kuba atagendanye n'uruhu rwawe. Icy'ingenzi ni ukumenya ngo uruhu rwanjye ni uruhu rugendana n'aya mavuta. Niba ufite ikindi kibazo kigendanye n'uruhu n'amavuta cyangwa se icyo ushaka ko tuzagarukaho ubutaha, watwandikira unyuze muri comment tukazagendana nawe. Mbifuza gukomeza kugubwa neza, ariko kandi mwibuke gukora subscribe ndetse na share ku nshuti zanyu, ubundi tuzasubira ubutaha. Ciao ciao.